Mwaramutse neza bene data, Imana yacu nishimwe cyane. Muri kino gitondo cyiza Imana iduhaye, turanezerewe ko tugize uyu mugisha, ukongera kwemererwa n'Imana kuganira ijambo ryayo. Ndifuza rero ko tuganira ijambo dusanga mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana. Turasoma mu gice cya mbere duhere ku murongo wa 5 tugeze ku murongo wa 7. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 5 tugeze ku murongo wa 7. Haravuga ngo, ubu nibwo butumwa twumvise buvuye kuri we, tukabubabwira yuko Imana ari umucyo kandi ko muri yo hatari umwijima na muke. Nituvuga yuko dufatanije nayo tukagendera mu mwijima, tuba tubeshye tudakurikiza ukuri. Ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Imana yacu nishimwe cyane. Iri ni ryo jambo numvise Imana impaye muri kino gitondo kugira ngo turiganire. Ijambo rivuga ko Imana ari umucyo. Yohana rero aranditse, avuga ko hari ubutumwa bumvise, bamaze kubwumva nabo barabwandika. Aravuga ngo muri ubwo butumwa havuga yuko Imana ari umucyo, ngo kandi ko mu Mana nta mwijima na muke ubamo. Imana yacu nishimwe cyane. Imana yacu ni umucyo. Iri jambo sinzi impamvu rikomeza kugaruka, ariko uko byamera kose reka twongere turivuge, tuvuge ngo Imana yacu ni umucyo, kandi rero ngo mu Mana nta mwijima na muke ubamo. Hari igihe abakristo iyo twananiwe, iyo twatsinzwe, iyo twagiye mu ntege nke, tujya dushaka kwihesha amahoro, ukumva umuntu arakubwiye ngo ese ubu hari uwangaya, ukumva umuntu arakubwiye ngo rwose ntako ntari nagize. Ariko reka nkubwire, ijambo ry'Imana ritubwiye ko Imana ari umucyo, kandi ko muri yo nta mwijima na mukeya urimo. Bivuze iki rero? Bivuze ko ibyo ngibyo wowe byakunaniye, ucyashaka kwihesha amahoro, nanjye ngashaka kwihesha amahoro, tukavuga ko nta watugaya, tukavuga ko ntako tutari twagize. Iri jambo ry'Imana riratubwiye ngo mu Mana nta mwijima na muke urimo. Ndashaka kukubwira muri kino gitondo, nanjye nibwira ngo kiriya kintu cyose ukora udashaka ko abandi bakibona, ukwiriye kumenya ko kiriya kintu ari umwijima. Kandi kubera kuko ari umwijima, iyo wagikoze ukwiriye kumenya yuko ukimara kugikora, ukimara kucyinjiramo, ukwiriye kumenya yuko wamaze kuba mu mwijima. Kandi baratubwiye ngo mu Mana nta mwijima na muke, nta mwijima na muke ubamo. Rero ndashaka kukubwira ngo nta cyaha gito kibaho. Icyaha uko cyaba kimeze kose ni icyaha mu maso y'Imana. Imana rero igufashe, kandi nanjye Imana ifashe. Imana itugirire neza, iduhe kugendera mu mucyo, iduhe kugendera mu mucyo, kubera kuko n'ubundi turi abana b'umucyo. Imana yacu ni umucyo, kandi muri yo ngo nta mwijima na muke urimo. Twirinde rero mu buryo bwose, twigengesere mu byo tuvuga, twigengesere mu byo dukora, mu mibanire yacu n'abandi, mu mikorere yacu, tugerageze kugenda twigengesereye, kugira ngo ejo tutazasanga twaragiye mu ruhande rw'umwijima, kandi uruhande rw'umwijima si urw'Imana, uruhande rw'umwijima ni urwa Satani. Aravuga rero ngo nituvuga yuko dufatanije nayo tukagendera mu mwijima, tuba tubeshye tudakurikiza ukuri. Nituvuga yuko dufatanije n'Imana ariko twarangiza tukagendera mu mwijima, ijambo ryayo riratubwiye ngo tuba tubeshye. Uw'Imana ntashobora kugendera mu mwijima na muke. Rero nituvuga ngo dufatanije nayo
ariko tukagendera mu mwijima ngo tuba tubeshye tudakurikiza ukuri. Ageze ku murongo wa 7 arandika aravuga ngo ariko rero ngo iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Mwene data, nshuti yanjye, bavandimwe, biradukwiriye ngo tugendere mu mucyo, biradukwiriye ngo dukorere mu mucyo, biradukwiriye ngo tuvugire mu mucyo, biradukwiriye ngo ibyacu byose tubishyire mu mucyo, kandi umucyo w'Imana. Imana yacu nishimwe cyane, kandi Imana yacu nitugirire neza. Umuntu yakwibaza ngo ese ibi bintu twabishobora dute? Ese hari umuntu utateshuka? Twabishobora dute? Bibiliya ijambo ry'Imana iratubwira ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Twebwe ntitwabishobora, twebwe ntitwamenya uko tubigenza, kubera kuko turi abantu b'intege nke, turi abantu b'abanyamubiri, ariko kandi kubera kuko Imana iri muri twe, kubera kuko Imana igendera muri twe, ibyo Imana ubwayo niyo yabidushoboza, ariko natwe twateye intambwe yacu yo gushaka kugendera mu mucyo. Imana yacu nishimwe, kandi Imana yacu nihabwe icyubahiro cyayo. Bene data, ndabifuriza rwose kuba mu mucyo w'Imana, ndabifuriza kugendera mu mucyo w'Imana. Mu kazi kacu ka buri munsi tugakorere mu mucyo, waba ukorera mu biro ube mu mucyo, waba ukorera mu iduka ube mu mucyo, niba utwara imodoka ube mu mucyo, niba utwara moto, niba ugenda n'amaguru cyangwa ku igare, aho ukorera aho ariho hose ugerageze gukora imirimo yawe, uyikorere mu mucyo. Nusuhuza mwene so umusuhuze mu mucyo, utamuryarya, kubera kuko Imana ireba imbere mu mutima, Imana ireba hihishe aho abantu batareba. Imana yacu nidufashe, Imana yacu tugirire neza, tube mu mucyo. Ibyacu byose Imana nibimurika ibone yuko biri, Imana yacu ibone yuko biri mu mucyo. Amahoro y'Imana bene data nabane namwe, kandi kugirirwa neza n'imbabazi bivuye ku Mana yacu bikomeze kubana n'imitima yacu. Ndabinginze kandi ndabahendahenze muri kino gitondo ngo dusenge Imana, twinginge Imana, dutabaze Imana kugira ngo iduhe imbaraga zo kugendera mu mucyo. Bibiliya yatubwiye ngo muri yo, ngo Imana yacu ni umucyo, ngo kandi muri yo ngo nta mwijima na muke urimo. Amahoro y'Imana rero nabane namwe, kandi kugirirwa neza n'imbabazi bituruka ku Mana bibane n'imitima yacu twese, mu izina rya Kristo Yesu. Amen.